Gigiti kumu gezi Nikumuti mu meze Sinzu konavuga Nanezerewe Ugibirenge Duzanyi Kuruziza Yesu ashimwe mwene Data nshuti y'umusaraba dusangiye kwizera kanongire ngo suhuze ngira nti amahoro y'Imana abane nawe ndagira ngo twongere tumanyagure umutsima w'ijambo ry'Imana kandi umuco w'Abanyarwanda uravuga ngo umuntu akina rya gahagiramo uyu mwanya muto dufite wo gusangira ijambo ry'Imana ujye wubaha ntabwo binaniranye gukora inyigisho y'iminota 30 ariko iminota 30 hari umuntu ayibura ariko ngewe ikintu nahisemo nafashe iminota 5 ndavuga ngo itanu yonyine uramutse inyigisho uyumvise uri kwambara inkweto wajya kuzirangiza kuzambara urangije impamvu nafashe iminota 5 iyi minota 5 kandi ntabwo inyigisho hari Imana ashimye ko tuganira nawe kugira ngo ukubwire ko hari ikimana ikuntumyeho ahubwo ni ngiye Imana ibitumyeho ikampa ijambo ryayo ngo ndirye nibwo buryo rero nanze kurya njyenyine mpitamo kuvuga ngo reka nsangire nawe indi nyungu ya kabiri ni ukugira ngo igihe nabuze umwanya wo kumanyagurira umutsima haboneke n'unyishyuza mbwira atari koko uyu munsi nta jambo twabonye bivugiye ko hari igihe umunsi wira rwose umuntu yabuze iminota 5 niho nahereye nibaza impamvu Yesu yavuze ngo ntimubashe kwihanganana nanjye isaha imwe muzi ko tugira amasaha 28 y'umunsi ariko reba Imana ukuntu yabwiye abigishwa be ngo ni isaha imwe niyo mpamvu rero ntabwo Imana igaye umwanya watanga ku bwayo ahubwo icyo ishaka ni uko uwo mwanya we watanze uwugire intego iyo nkuru y'amaso yambasha kubibona yo nasezeranyijwe nikimenyimenyi nikurecamye aho natangiriye ku mukozi w'ubume tugenda tuganira bikomeza umutima dusimburaga indirimbo z'abakize uretwa uyu mwanya tugiye kurebera hamwe ijambo rivuga ko Imana ikeneye gukora ikintu mu buzima bwawe ku buryo umuntu uzakireba wese uzakibona n'uzacyumva azashima Imana turasoma muri Yohana 9:1 Yohana ubutumwa bwiza ibice 9:1 handitse ngo Yesu akiza uwavutse ari impumyi wakigenda abona umuntu wavutse ari impumyi ese irigendagenda rya Yesu ubu ntakigenda ubi wawe ntabwo ahazi keka ko ahazi kandi se shidikanya arahazi nawe urabyemera reka rero mu gusenga kwacu kw'iri jambo mu gusenga ubwire Yesu uti ugenderera abandi nange ntunsige kwa murimbyi yavuze kandi Yesu ari mu kazi kandi nta kindi Yesu akora no kugira ngo akore imirimo ihesha Imana icyubahiro murongo wa kabiri ukavuga ngo abigishwa aramubaza bati mwigisha ninde wakoze icyaha n'uyu cyangwa n'ababyeyi be kuko yavutse ari impumyi Yesu arabasubiza ati uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we nkwiye gukora imirimo wantumye hakiri ku manywa bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora iyi myumvire y'abigishwa ba Yesu ni imyumvire iba natwe mu bantu basenga bemera yuko umuntu ufite ikibazo ufite ingorane abiterwa n'icyaha ndetse nawe uwo muntu ugasanga ntabwo yisanzuye kubera ko isosiyete turimo sosiyete ivuga ngo uyu muntu niba bitabageze nk'uko abandi bagenda agomba kuba ari icyaha yakoze ndetse bakajya no gushakisha icyo cyaha aho kiri iyo myumvire kandi niyo mitekereze niyo yaranze inshuti za Yobu zibonye ahuye n'ibyago bikomeye byo gupfusha abana no kubura ibintu no kurwara zaramubwiye ziti igenzure neza ko nta cyaha ufite mwene Data nshuti y'umusaraba ushobora kuba nawe ufite ikibazo nk'iki ufite abantu bicara bakakuganiraho bahamya ko ibyago amakuba ibyo utagizemo uruhare ibyo wisanzemo ko byaturutse ku byaha ariko inkuru nziza ngufitiye iyi nkuru iravuga ngo ntabwo ari ababyeyi bi niko hano dusomye ntabwo kandi ari ubwe ngo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we
Imana yanga gukora utuntu dutoya nubwo nuduto udukora ariko Imana ikunda gukora ikintu ukibonye akayihimbaza. Niyo mpamvu mu butumwa bwa Yohana yanditse ibitangaza birimo n'ibitoranyije. Nusoma mu gice 20:30 haravuga ngo hari n'ibindi bitangaza Yesu yakoze bitanditswe muri kino gitabo ariko bino byandikiwe kugira ngo umuntu yizere namara kwizera n'ubugingo buhoraho. Imana rero ishaka yuko icyifuzo kinini. Ndabizi ufite ibyifuzo. Hari n'igihe ushaka kubabarira Imana, kavuga uti rwose reka ne kwirushya ngibwira akantu gato, umva ibanga. Aho kugira ngo uzabwire Imana ikintu gito igikore. Buriko nuko wakwizera ikintu kinini niyo wapfuta niyo wapfa kitaraba. Ariko umuntu akazavuga ati nubwo yapfuye yizera. Umva uvaho byanditse. Iyo usomye mu bice 12 byo mu 11 mu Baheburayo umurongo ushaka kwahera ku mirongo ya mirongo yaho ya nyuma ivuga intwari zo kwizera ikavuga ngo bapfuye bakizera bataraga ibyasezeranyijwe. Uvuga ko biswe intwari kuko bapfuye bataraga ibyasezeranyijwe. Hari ibintu Imana yabwiye umuntu, hari ibyo imuhera mu isi n'igiza muhera mu ijuru ngo bapfuye bakizeye. Umva nkubwire rero uzinde ukora ikosa ngo wicare imbere y'Imana nurangiza usengere ikintu gito, ubwo usengere ikintu kinini ku buryo umunsi Imana izagikora abantu bazahimbaza Imana. Uwavutse ari impumyi rero Yesu arabivuze neza, aravuze ngo ntabwo ari icyaha ababyeyi bakoze, si n'icyaha uyu w'impumyi yakoze, ngo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Hari igihe Imana arishima ko iwawe hakubaho ikintu, Lazaro ararwara ndetse akaremba kandi Yesu ntazi za kamara kane Lazaro akanuka, Yesu akaza Lazaro yanutse. Iyo Yesu aza kuza Lazaro akirwaye n'ubundi n'abantu barazaga, n'ubundi yari kwahura n'abandi baje kumuha imiti. Iyo yaza yapfuye kuvuga bati ntiyari yapfuye, ari muzima. Yesu yararetse arapfa, ararwara, araremba, arapfa, ntiyapfa gusa bategereza Yesu kwaza ntiyaza, barashyingura. Umunsi wa mbere Yesu aramwihorera arabihorera ntiyaza, n'uwa gatatu ntiyaza, aza ku wa kane ntawe uza gushidikanya. Niyo mpamvu bavuze ngo baranuka amwihorere, niho kumubwira ngo yuza kuza. Abashyitsi niko babwiye Yesu bamubwiye bati waratinze, yuza kuza imbere ntabwo yari gupfa, kandi niyo aza kuba agipfa byari kuba bikoroheye. Imana reka kuyorohereza yikoreze icyifuzo kinini kandi nikimara gusohozwa Imana igikoze, Imana izahabwa icyubahiro cyinshi. Imana iguha umugisha ibyakubayeho n'ibiri kukubaho n'ibizakubaho. Ntabwo ari uko watutse Imana, si n'icyaha iwanyu bakoze, ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe kuri wowe. Emera Imana igukoreshe ube imfashanyigisho ku bizera. Urakoze, Imana iguha umugisha.